Ubundi ko ari wavuze ko mufuka no gutapfuka. Ese yakawa musobanure wende umubwire byagenze gute kugira. Oye so ubundi njye hari cyo dufite. Ariko njye kuvugisha kuri imbere y'abantu. Naba diaspora bari bansindishije. Ndiyo nguzo nzano na nivyo gusezera mu diaspora wari ugiye muri Canada. Zanasinze bizano uzorusinda ukima. Ntabwo nabisenye. Sabye imbabazi rega ntabwo umuntu azaguma muri ibyo yaka ndakwihangana nkakabye ndihangana yaka siyamurebe amakosa menshi buri munsi nkamugarura buri none ugeze naho uvuga ngo ndasezeye arigendeye ati ndigiriye none se ntacyo dufitanye ibyo ntabyo numvise ariko umukozi we yaje ari kumbwira ngo baravuze ngo ntiwinjire hano gutoka toka ngo rero ngenda nisetinze mu byo bintu n'icupa n'iki mita nguhamagara mayiki mayiki vuba vuba nawe tumeni pirawo mitamena umuceri ariko ndikumva nawe uyora basi reka mbanze kugemana ibura ikibazo mfite kuri yaka yaka sinzi ahantu anywera inzoga akaza yasinze akifata akabona kafi ugeze agataza kunkomangira sinabona uko mwirukana nkaba ndamwemerera akinjira uzo yinjiye binankorera nose ngo nzabivamo nagiye nagarutse nagiye subundi ubwo nta nubwo ubukinisha n'abafana ubundi nabujije kuko filime yawe ariyo yakabingejeje awambara mwegera ariko yagwabuye yakayegeye reka tongere twikazukura ba ex-lagirika ikaze turi guhere hano tugeze kuri kano gatere nk'uko uri kukabona ni ahantu abantu bashobora kuba bamaze kubamenyera ni ahantu bita kwirebero hanyuma abantu uri kubona imbere ya kamera za ex-lagi ni yakamwana kwa turi kumwe na Khalifa na kibazo Khalifa ndaza yakamwanda mufasha wewe wifashe so baduhamagaye hano cyane cyane arimo yaka kuko ni igikorwa cyo kugira ngo yaka afashe yaka bimaze kuba too much kubujye noneho no kugenturiza bitunanira abantu baravuga ati cyakuza nibindi burundirwe so yakamwanda ejo bundi mwabonye ikiganiro murakibona uko byagenze abantu bose barakibonye arimo na Khalifa ubu ngubu turi kuvugana ari kwinjira muri Gatarina yakamwana ubwa makuru yarafite amakuru ko bari muri shooting uyu munsi hanyuma aravuga ati yifashishije yakamwana muri mu rwego rwo kugira ngo abone niba ashobora kuba yagira gutya agahurira ku mezi imwe na nyirabuja ngo nyirabuja ntabwo ari kumwitaba so Khalifa yakayaguhamagaye uravuze tereka durire hanze tubanze tubiganireho mwumva ukuntu bimeze ndashaka wenda mu magambo makeya umbwire yakayaguhamagaye akubwira gute uyu muntu rero bita yakamwana atanze turindira uru rusaku ruveho naribi ariko twe tuganire tu yakagarara aho ngaho n'ubundi nta kintu uri bugutware twagiye iwe tuyibirire Khalifa yaguhamagaye byari nko mu masaha moya n'igice urumva tugera kuri tere nka saa mbiri kandi njyewe mva mu rugo nibura saa moya n'igice ndimo ndahava nabonyemo missed call eba zahere nka saa kumi n'ebyiri n'igice ahubwo yaka niba ari irode byacanze yaka iwana yamamagaye nk'inshuro zigera nko muri senya niba atari eshanura enye cyangwa eshanu ubwo ndavuga umuntu ahamamagaye akambura amuhamagaye ati ntiyaka nabwo se wakuye nimero ati direkita twavuganye yambwiye ati ni wowe muntu wabasha kuganira na amwita mabuja mama ndege ati ebana agasasa inzobe atakanshira inkoni izamba ndabwira se uburiye yambwiye ngo wari uri igikondo nandi igikondo niho naraye ndabwira rero saa mbiri nibwo ndaba mpageze wowe waza kuza ukadusanga kuri tere nakubona nawe araca inkoni izamba ariko nyine yaka nawe ameze nk'urushinge rw'isaha ahubwo ameze nka ka kantu kajya gahanagura intuzi mu modoka y'imvura iri kuba kagenda kaka yaka none se nyoko ubuja we ntabwo wamuhamagaye direkita mvuga mu mabuja nari ndi kumuhamagara niba yarakurikiranye kiriya kiganiro cy'ejo bundi twaravuganye ariko mu by'ukuri njye nifuzaga gusaba mabuja imbabazi ariko ndi kumuhamagara reka da erega yakamura murenganya hari igihe batanabyibuka ese niba kubwira ati ntabwo yibukaga ko yagikurikiranye ntabwo ubwo yabyibuka none se ntabwo yibuka ko mwanavuganye ugahita umubwira ati njyewe ndaguse no ku bantu bazakira ku wa mbere nkuremo ati ni ukuvuga ngo njyewe
nifuje uyu muvandimwe winjiye muri filime gatari navuze ati reka mwifashishe Kalifani agusabire Kalifani ansabire mabuje imbabazi gusa ngaruke muri gatarina ko hari igihe umuntu asoma agacupa agacupa kakamujabuka nta muntu bitabaho ruguru ariko yaka bimaze kuba kenshi bane yabwiye ngo ni shitani wabimuteye ngo wabimuteye kuri telefone none se ko atakwitaba noneho byo urabyizeye kandi muziku cyangwa se Kalifani wigize uwombwiye ko yakagiye kuza to be honest njyewe namubwira ni hari umuntu ngiye guhura nawe ambwira ati ariko rero ni yakasinkubeshye ambwira ati njye sinshaka guhura na yaka ndamubwira ngiye reka manze mure nawe yari hano hanze reka mvugane nawe mbere ko dutangira dorugiye no kwitunganya panze muvugishe ariko rero manibu nawe dore wamubonye yaka ngiye icyo navuga ukubwira cyo Kalifani ngiye munsabira imbabazi kandi urano umubyeyi wanjye urabona filime gatari na iyo yandize uva rero niba navuze gusa ngo ndasize kura bya bindi byacu nyine niba ari Diamond niba ari Diamond ndimo hari ukuntu nyine ko mabuje rwose ntabwo ruva ngo wena ngo ako ngiye nakubeshye ariko ngiye mbabarira umumbwire rwose mbabarire ngaruke muri filime gatari gereka nkubwire mani bo gereka kubeshye ngiye nageze aho ngira ngo ni prank izina ry'Imana si wagera ni prank se oya ariko yakarinyo akora abantu nabo bararambye kuko nabonye no kuri commentaire yo bundi nanjye naramubaje ariko urananiranye dore dore abanyarwanda ngaba wabananiye pe gihe cyakoreka nkubwiza ukuri nanjye nabwiye mama yake ndamubwira se yaka yarasezeye ati mwiyorere ndamubwira se ko twari gukina nari uri bunyinjize mu gakino yaka ngiye ikintu cya mbere mwemerera uri umukinnyi mwiza waba uri soba waba uri hayi ubikora neza ahubwo njye ikibazo nibaza ni agaki kavigira gutya kakavuga ati byose mbivuyemo ngiye ndi gusaba imbabazi uretse uko gusa mabuja nawe ashyire mu gacira mbabarire kuko aranzi yaranyirereye azi ukuntu nteye azi akavuyo muramutera ndarandirimba nsakuza icyo akanyihanganira niba naravuze ati we ndasara bigatuma njya kuri kamera bavuga ngo ndasezeye ntiyanyirukanye ariko mu by'ukuri nawe ashyire mu gaciro ibyaye ikibazo irakira none se Kalifani ni wowe wenda ushobora kuba agiye mu b'imbere mu kugira ngo wenda avugishe nyoko busha rebe niba hari mood iri buze bakakuganiriza yaka nyoko busha mwapfuye iki bundi mabuja hari ukuntu naje hano umukozi we yanga kumfungurira igipangu kubera n'icupa ni ikingenda narakaye ngo baransuzuguye mpita nguhamagara mpita mvuga ati ndasezeye ariko mabuje sinigeze mbonana njye nabonanye n'umukozi we yanga kumfungurira ngo ninjire mu gipangu kandi waravuze ngo yahamagaye umukozi we ugahita wumva ari kuvuga ngo mureke agende ngo ukavuga ngo ari ukuntu ibyo ntabyo numvise ariko umukozi we yaje ari kumbwira ngo baravuze ngo ntiwinjire hano gutokatoka ngo rero ngenda nisetinzemo ibyo bintu n'icupa niki mpita nguhamagara mayike vuba vuba nawe tumene ipirawo mpitamene umuceri ariko ndikumva nawiyora basi iwago umuceri urashaka kuwuyora byageze nyuma n'agacupa kanshizemo ariko yaka tujye tureka wowe ushobora kuzajya ukora amakosa witwaza ko wasinze kandi utasinze ntabwo wari wasinze ntabwo nari nasinze ariko nari ndimo agasamusamu nasanze ndi kunywa icupa se byari rimwe waranabivuze ngo ni agacupa kamwe nari mvuye hano nkwiye amacupa atandatu hano haruguru yo kwa mabuja none se tuvuga ko ari inzoga zabiguteye ubuze ni kangahe umaze gusinda kuki utasezeye mbo n'umujinya w'uriya mukozi wa mabuja n'agacupa kivanzemo ariko ngiye mu by'ukuri rwose mabuja mbabarire rwose amerize owning ya nyuma ubu umuceri wiyemeje kuwutoragura kuwuyora niyongera kubona nkuzi iryo kosa azanyirukane burundu isupa zayemene menshishe antuka vrima ndetse Kalifani wenda ushobora kuba urakurikiranyeho ikiganiro gatoya nk'umuntu uri muri Gatarina cyangwa se urabona hari abantu benshi ariko nabonye abantu benshi kuri comment bavuga ati yaka rodeo ni bya bindi byiwe n'ubundi yarananiranye kuva cyane ni za boro z'imodoka ni wiper
ibra abantu be kujya be kujya basika umuntu ngo nibya bindi byiwe udakora ikosa niba nko zikosa sincura kabiri incura ya kabiri yaka usendera no musirikara kuri kosa rya mbere rya kabiri rya gatatu bakamwa demo noze sincura ya kabiri koko namera sione ngi basi ubwa gatatu azansezerere kalifano utaganya kubigenza gutura umusabira imbabazi wabonye se nyoko nyirabuja we ari tayari asa nkaho ari muri muda ashobora kuza kumwumva ubundi script ya mbere yari yampahe yari rimo yaka ya kabiri aje arambwira ati yakabumuretse buriya byavuyemo ahubwo script yari yahindutse ariko wenda tubisengere tubibana ibiho umugisha konge simufatira umwanzuro ariko nawe ni umuntu mukuru nawe yifuza gukora icyiza ariko ashobora kuba atizeye ko yakamufite niba akagenda gutya agaruka none ari giye akazagenda ntagaruka nta bintu byazigizaje none niba ngiye kugendera ku murongo okay yaka tureke nyokobusha tureke kalifani abanyarwanda bari kureba buni cyo kuko buri munsi bahora uri muri zigzag uki abanyarwanda bumva ko nari serie nange ari ibintu nkora rimwe na rimwe bitari serie ariko hari nabandi ndese baje police bari Madrid baje supusupu saba stars bari Madrid ndese ukingiwe ni controlla wari wabona bamfata ngo nagiye muri muri anniversaire wangu ibintu korora bize arashamba bandi serious nuko ndabintungura ariko sometimes mbandi serious n'aso rwabona uko bahora bafite abastari barenze kumabwiriza bakabanyuza imbere ya televiziyo Rwanda wari wabona nambaye pingu ngewe nageze kwa fandika barandi mu pingu ngewe so nuvuga ngo mfite mind ubwango nabiriya wakoze cyo burusezera wari ufite mind nari mfite mind ahubwo nuko ndakanja butseho gakeya gakeya nkuko n'undi wese yagwa muri erere Bwana sebji bura waramuhamagaye cyangwa se kiriya giye wenda nyuma ya kiriya kiganiro ubu ngubu ndo waramuhamagaye umubwira uti nakubabarira mabuja rwose namuhamagaye kuva mu gitondo ndayifata guhereje uri kada uko abantu benza bazatekereza ko ari agakintu buri kumuna nyokobuja ari ati mu muri kugenda mu kina kintu tubona yange nabo ari gukina nabo ari gukina ari bo nabo nakubeshye ibintu byari ruye pe kuko script rega seni ya mbere bayikinye ari ahubwo ubu nange ndi kwibaza arongera nanone na indire script kubgaya ka bamujaburemo bahongera bamugarure abanyarwanda mu musengere gire nawe warakaye ku kigero kingana gute cyatumye ufata umwanzuro wo guseza yura mukozi we yambiye nabi gutoka toka ngugenda biba na bif dufutanye abo ngiye arambiye ngo ni nyirabujuru imbwe niba gwendura mukozi wari we wabyikuri ku giti cye so I don't nange ubwanje nago mbizi sinzi ngo byaturutse uramugera imbere Kalifano of course agiye kukujyana banze bikunza arakuri arako introduce nabwo tuzi ukuntu turi bugenze yari yari uko biri kose wenda araza kuza kumane mbona uraryongamo ase kuko bari kuko biri imbere ya kamera byanze bikunza uko biri kose nawe aragereza yitwara exactly ngewe ntigera imbere ya kamera mabuja nkimubona gutye acya munda mufukamira musaba imbabazi kuko aranzi ntabwo ari bwo bwa mbere namukora amakosa ni nk'ukuntu urera umwana n'ubundi agakosa uyu mwana ntabwo nananiranye nzahinduka mbese nta muntu unanirana byagira agahinduka akajya ku murongo kuko ngewe ndi ready gusaba mabuja imbabazi fasha umungize nta muntu udakosa ariko tubereho yuko twigira mu makosa yacu sibyo ndayanga no kugufata ushobora kuba biri serious man none nanjye nagerageje nka blog nkambwira yakase ati rikari iyo nkabona nyine byahindutse ariko by the way wenda reka tuze kureba uko biri buze kugenda uko biri kose yaka nimba wenda yakubu ngubu nyine kandi rega nta muntu utazi ko yakari umukozi nawe arabizi none reka nkubwire mani bu uyu muniga niwe muntu uspendinze ni imyaka itatu kuri hafi itatu najya bura ahora hafa kandi niwe muntu mora mbona ewa ni kofi bayimubarira mu mazo y'abanyarwanda ubwo uri mu bantu bajya dutera ifeme uretse nibyo ahubwo ngewe ngira na discipline reba abantu twatangiranye filime gatarimo ureba abasigaye nawe ariko warugiye cyangwa wararugiye ushobora kuba atari discipline ahubwo ari ta ntapfa kwivamo ahubwo ngiye nuko wenda ngira utunyanga ariko ngiye mabuja mu munsi abiri mbabazi ngaruke muri gatarimo okay
bose mumbabarire n'ibyari ukuntu icupa rikujabuka nango se uwo stress zo mu mutwe. Okay yaka sawa imbabazi abari kureba X large ubabwire kuri biriya bavuze ku cyumweru ubwo ndavuga abafana ba Gatarina ubwo then ibindi tubijemo ariko byibura nabo urangishanyije nabo kuko nabo barahari kandi nabo baragukurikirana bo abafana ba filme Gatarina rwose mumbabarire rwose je gusaba imbabazi abafana saba imbabazi mabuja rwose mumbabarire ngaruke muri Gatarina saba n'abakunzi ba Gatarina bose rwose mumbabarire ngaruke muri Gatarina basabye imbabazi na mabuja n'abakunzi ba Gatarina muri rusange mumbabarire rwose. Okay alright reka no bwa mbere mbonye aka atakamba nakaje bugufi byemeye kabisa sha yaka nanjye ndakora buri kintu cyose ndu mudira mwiza ntago none ngereka nkwereke nanjye nutaye kinamo ntago ndi buyikinemo ndabikwemereye ariko nawe uza nubundi hundi bwo kubukino butameze neza nta kazi ka uzabaga wifashe sibyo ako banza asiya guhabura oya ntago siya mpabura ahubwo filime Gatarina urabona niyo filime natangiriyemo ni nayo filime nkunzwemo nyarwanda niyo filime nkunzwemo niyo mpamvu kuva muri Gatarina nanjye ubyanjye naba nitakarije abafana icyizere ngo vinda tumanuke tumanuke Kalifana tumanuke buhoro buhoro asigaye abari kureba X large ni uku nguku reka tugerayo ubundi turebe ikiri bukurikire nitugera hariya kwa Asia ikintu uri buze gukora no kugera imbere ugaca bugufi ugenda indi cya bugufi ugenda cya bugufi byoroshye umva yaka wowe uce bugufi ndirimbo yitwa ngoma amavuta nyemerera mana ngendane nawe mu butayu na byiza bibayo koyo mana arira mana mu butayu nta byiza bibayo niko mamande wanayereka nkwereke sha nureba kwa kundi wari uri gukina ndi kuvugira kuri telefone umwanya munini hacya mu kwikora mabuje ndagupfukamye hacya mu babura ngarukiye muri Gatarina undi akararwa ari bisezi n'atora abantu wasezeye bigenze bite nyina wari wabaye icyo kujya ngo nsezeze sinzi niba ari bisezi bimfata mu mutima ko yakabiba ubugezi aya ndarambiwe oya navuye n'indera koko mu kigo mari bure kanjye kwagura umwete Govinda yatubwiye Govinda amaze kutubwira ari ruguru ko warahiye narahiki yari yahinduye na script uyu nguyu ngo na script wazihinduye noze nabyazi ntabwo yambwiye ngo ntazaza reka nkore ntabwo ugomba gushutinga kwa mbere wanaje nyine waje gushutinga kwa mbere nari nyirimo gato reka nkore sibyo please I beg you no ngenda kwinginze basi ubikorere ngiye jewe ni mbona yaka ndagukinira neza kabisa abafana bari banyuye amaboko abafana banjye bankunda kandi bankundira mu Gatarina ameze nk'ama wipe ngo ngarwe na rasi onu ni ntabwo bishoboka yaka tuzabana nk'inshuti ariko Gatarina wapi nakwihoreye nose ngo nzabivamo nagiye nagarutse najya se ubundi nta nubwo ubukinisha n'abafana ubundi nabuje kuko filime yawe ari yo yarikabingejeje mwegera ariko yagwabuye yakaye ariko nk'uko Kalifani nk'uko yakayakubwiye ushobora kugenda nawe ukamu turabizi muri muri shuti n'ubundi kagovi ahubwo se usohotse bigenze gute nari nje kureba ikintu dusohotse twagiye babushobabariye koko hamuze tugende nke tuve hano nkamure namwe twinjiremo gatoya babuja tubabarira 2 minota 3 yonyine ugire yakari kumubabarire uko biri bugende kose yaba ku ngufu yo mu bunyunyusi turavana umubabariye namba mubabari urumva ngiremo mbabarire babarira nawe ariko nawe aragukunda wala yakubonye
Ako mamande wanae na ukunda yaka. Uziku mwonye nga itopona uramuwa wari yabdata. Ndara, asema wari chingo, manzo mkizi chingo. Mumba wari le, yaka tuzami shuti bisanzwe ariko kukuri katarina sefini jarangi. Ejera, ejera mahabuja. Mahabuja, koko, ura umuhebi ganza koko. Sundi kwa wafuza kukuku kama kutafuka. Ese yaka wa musoba nwewendo mbugire bjaje nze kute kujia. Oye, sundi jari chodo dufu. Nje kufuji sukurimbele yaba. Na ba diaspora bari bansindishije ndiyo ngoze nzano nari mvuye gusezera mu diaspora warugiye muri Canada zanasinze bizano uzorusinda ukima ntago nabisenye ndaye tugeze hano nageze hano uramukozi warambwira ngo toka inji genda narakaye genda ari wowe nitwaye mu mutwe yaka byageze gutukiva hano mu mutwe yaje mwiki naragiye niyahuza mitsingi yo mu diaspora yaransigiye 2020 naye niyahuza mitsingi nibwo nahise nguhamagara ngeze kuri mitsingi shesha bihita bijagura mu mutwe nose ubundi reka maze nkubazima ni buni papa w'uregera ni polisi ujya kureba nkumve muri Gatarina baguhe imerekeza ariko Asia abari ubu byanze bikunze byakemuka ariko se ubwo nibwo bwa mbere manibu yabonye ngo yakamwihamagariye ngo kwigiza kwino kwenteri none se undwe muriye je yamamagaye cyakora sinakomeshya kandi script nubwo ari warahinduye ako nabonaga ndi kumena ako se uzwanyishe shooting kwa mbere nifite shooting wasinze ko yo phone ndakubura sabye imbabazi urana rega ntago umuntu azaguma muri ibyo yaka ndakwihangana mukabye ndihangana yaka si yamurebe makosa menshi buri munsi nkamugarura buri none ugeze naho uvuga ngo ndasezeye ari ngende ati ndigirishye none se ntacyo dufitanye ntacyo ngo nuko banze kumufuna se ubundi akareka banze nkubaze ubundi niyo waba ufite umugore ukasinda uza gukoma kuko ubishatse oya ntago njyewe nari njyari kubera ko ngukunda izina ry'Imana ndagukunda nari njya gutera pisi gusa nari njya kumusezera ngo batireka ni kate kwa mabuja mutere ubuze kizayo susha yakabaze kisaye sanyene yagomba kumbona yarije mba ngukumbuye ngo yarekare kaje nere mabuja ntago biho nundi munsi sibyo nundi munsi ntuzigere uza ntago twasangiye ntuzi tuzahano turutse ntuzi ibyo bagushiriyemo uje wasinzuza gukomanga nabuja rukuna kayoga kongoza umuntu kongoza uza hano batereka ni umuntu kwa mbere sibyo yakaburi munsi yasinze ariko inzoga zimwongoza urugo rwa nsari ngenda nasindira nagara ijoro ryo he none yasinze none se manibu suzi ko umuntu asindira umuntu akundi kalifa naye arakwemera ari ibyo yakayagusabye mu wa mufata yego nkubwire ntago mbishaka ntago nzongera kuyobera nzagenza nje gukina nzongera kuyobera nase yakaniye nakina kwa muci urakina nzongera kuyobera njyewe cyakoreka nkubwize uko iyo ndebye Asia mu maso he n'umukobwa w'umunyempuhwe Imana izaguhe n'umugisha by the way Imana izaguhe n'umugisha script ni butarazi nawe yavuze ngo abasirikare akora amakosa atatu akoze ngo kabiri rimwe ryonyine ngo bigere nuko ndabivuga gusezera hagara abantu usobanura ukoze amakosa kangahe unkore amakosa wahagaze nkabagira ngo aracyice amakosa nagiye nkora yakoze kangahe none se kuvuga ngo udukosa two ni twinshi two gukora ni twinshi kurara ndi kuririmba kubyuka saa cyenda z'ijoro nkabyutsa abaturanyi ngasakuza utwo ni udukosa dusanzwe none kintu ushaka yakabundi wajyukizwa waretse inzoga ko zigiye kuzakwica reka maze kugemana ibura ikibazo mfite kuri yaka sinze ahana nkwera inzoga akaza yasinze akifata akabona kafi ugeze agataza kunkomangira sinabona uko mwirukana nkaba ndamwemerera akinjira uzo yinjiye ibintu nkorera akubita inzugi akarabyina none rero ejo bundi yaraje akomanze yasinze mbwira umukozi ndamubwira yakakora ari ngiye kugenda yakasemo umufungurire haracyari ku manywa asubire iyo epfo yari yakuvugishije ntabwo yamvugishije arifashe numva ngo yaramvugishije ndamubaza tuzaye ngo mwabuza ngo ize ngusure sindavuga ngo ntabwo mari tuzakina kwa mbere aho kugira ngo abyumve
ataza yirukora komanga kandi nge ntarimo byibuze ngewe undi mu rugo nabihandurira we ngewe ngewe iyo iyo nabonye udufuranga mera nk'umusazi none mwana we udufuranga nk'ubisemo tubiri abasiru wakwigira no kwamubije nkamugurira mu kafata uko kangurira se kutazanye n'umutima mwiza Nukuri kumana mabuja nyima rakubivuga icupa rimaze kunciramo avuze se bira bigamba kuko nabikwiye yaka ikintu cyambere watubwiye ngo urwamagaranye ku buja naga ari kukwitaba yari yanze no kukwitaba so niba abyageze ahantu ashobora kuba yagira gutya gagarana nabanga nawe wirwana yo nk'umugabo nakunanira nakazi kawe kalifani ndakekuruka kiwe ari bugakore na babarira umamahirwe yanyu niwongera kubimbona ninongera no kuririmba hano eban out ngende ngende eban Lubos, baru mama iri guyanya macam. Kualiti ya. Every month. Every chaque jour every month suru. Ukora makosa. Every mwanya every month. Katarina. Nzamujene akakoko. Ariko nako. Mabuje baru mama iri. Kandi na California ari gura ratubwiye ngo yarazi ko chemistry giye kuba nziza. Ari mama iri guyanya. Nibyongera kumba. Ebantu zansezerere mu. Ndakina mu gukina nange biribuna ne ko yari kunyakiramo neza muri ya script ya. Oya. Nago yakwakira kandi nashatse undi mutipe nago navugaye n'agatipe kajya kumusimbura ari umva yakoze kumva nkubwira agomba gushaka okay niyo namubabarira agomba kugira plan B akoraga kosa gato mita nze no umuntu abafana no abari bo bazaza terminé merci mama nabuze oya nago ndamu oya ayitegire nago mama nago ndamu hama hirwe yanyu abafana ni bakwemera Ahubwo reka tubaze abakinnyi nkabanga ibasi bari hano. Reka tubaze abafana ngewe abafana ngenzi uko bari bunsabire. Ba reka tubaze abakinnyi nkabanga. Abakunzi ba Gatino. Tumubare ko ativa kuva na kera urabivuga ko yaka yavugaga ko ari na. Tumubarire. Oya hoya nanga tumubarire. Tumubarire. Oya. Reka tubaze. Ari umuntu uno. Kagame tore yaka. Yaka mwabarira. Ndonde dabantu bose ndabanza bazatsi. Nsabira imbabazi nawe zabyaze n'ubungu. Nawe njya kubabara kibiza. Naye ndumva mwamubabarira pe. Twayaka twese turamukunda nta n'umuntu utamukunda pe. Yarongewe ndamubabarira rugikubita. Yaka urawambia nini? Urababwira iki? Ubwo reka duce ducapurisha ubwo wenda ngiye imbabazi muri rusangi ibintu by'udusazi tumba mu mutwe. Niba habamwe ibinyugunyugu nago mbizi bakubite nago bizongera kumba babwira amapantaro wambara abakinnyi bashasha nago babizi ngewe yakamwana nambara amakobo ya tatu iyi nimwe indi ni mucukopi kati hano gura nambara amapantaro menshi mwamubura kuri sete zacu none se muri tayari ku buryo twahita dukina reka basi njye nibareze basi
Baba ruhindure script ngiye rwose nyine direct. Sho uburitari wabibashaka. Direct. Nsobanurire gusukuntu ndaki. Acha mu acting I'm serious. All right. Reka tugushimire ubwo asiga ibindi wenda muraza kuza kubinoza boro boro kuzicyo tuzi cyo nuko asiga adashobora kuza kumubuza imbabazi cyangwa se kuza kuzimwangira. Asiga reka dusezere. No no nubwa mbere bwa nyuma umbonye mu bigano byaka ngo nababare yagega. Ariko n'abafana bajye babyumva, bajye bagendeje babyumva. Kuko n'abafana bavuze ati ya kano ariko ari umufana umwe nabonye. Wavuze ngo yaka ashobora kuba azi showbiz azi ibyo akora. Biriya bintu ubikora ubizi. Oya. Na byumba nziri gusa. Yakanze kuzima rado. Birangira. Diamond w'ikigayi. Ako sha yaba aja gusa. Sizi mpamvu ariko yakataje abona ibiraka. Kuko ahora hit. Goyi. Ani byo nzinge. Nasi ko nagira smartphone ngo nyendeba. Banifite kama tushe kangi. Oya ya karero rato yanze kuzima bona giye kuzagataza yiruka. Ariko sha yaka nuko rero ni nkuvu zarakize ubu ngubu utangiye kugenda ubu mwana mwiza. Suriye base trajectory tonde ubundi. Murakoze kumba. Bani yaka naka bogari mani. Sasa si muri kubireba. Ni numwana mwiza. Ariko nange rero bura nange mabuje rwose ndamupenda. Kwa rukuna nsekira mu kidogo. Umva nange ndi gutakara. Cyakora mufuye. Mabujacha munda gupfu. Usukuru muravinga ari kwacha munda. Ariko yari yaze gukwita. Mabuju usukuru ngukuru. No ugira ngo nze hano cyagi. Ni kubera ukuno mfite. Ndi dumi 20 nabare kuwakata kwa mabuja nkamukubita na gafanta ko. Izina ry'Imana. Nako yakuza mu propose ari. Uzatera. Ari shuti yaranze ukinanze kukwita ngo turoka kujya kuregera mani. Kukina byanze kujya kundeka kwa mani. Nukubere wa mukozi wa yambwe ngo toka inje. Aba uranyirukana kwa mabuja koko n'imyaka mama. Kuki sutaje? Eh utuko mukozi wanje. Oya navuze buraninyira mu buja muhaye uburenganzira. Kandi waravuze ko ngo nanyira buja wumvisha amubwira ngo ho ya ntinjire. Waranyumvise? Aya ntago nigeze nkumva ahubwo nahise unose si wo general hano. Ni utanga uburenganzira. We waragize ibyo yakoze. Nahise numva ko ari wowe muhaye ordre. Utu nawe ujya gukureka. Ordre militaire. Sawa, mwakoze cyane ubu Gatarina Kalifan Kavogovinda amaze kwinjiramo arimo n'abandi bakinnyi bashaka. Ubu kwitwa Kimbo. Kimbo. Eh. Kalifan ariko uzaje witwa Kalifan. Ariko mwabuze nange wahindura. Ariko uzi kwa wahindura izina ryaya. No mu directeur. Eh. Hafa. Witwa director? XP. XP. Okay. XP. Latifa ako yaka. Set design. Ari genda ari giri. Ari giri. So nuko ngo kwa Asia. Asiga ibindi. Komeze mukurikire Gatarina noneho ni miriro yageze Tanzania. Turi gukinisha fofo dance ari muri Tanzania. Ni irimo bakinye batanzira mu bastar. Naha twagarutse turi kwakorera twazirimo abantu bashasha. Abantu barakumbuye kesha muri Gatarina. Tuzakoza akaririmbo. Oya. Kandi Gatarina nanyo wanjanye muri movie nangireka nzakubwira uzi sibyo. Murakoze cyane. Yakaba ritari gukastinga ku muntu. Kuko sinamwanga n'umwana wanjye. Gatarina bebe sukaringa na linga kayo. Gatarina mukobwa mwiza mayitometo. Bit. All right, thank you very much. Murakoze cyane. Murakoze ciao. Okay, reka tujye mu kazi. Murakoze cyane. Diru yanjye murareba wenda kwiciyemo. By the way, yaka. Dupage nyine uburyo tujya gukwaka. Uragura icupa ariko rero ubwo ngo. Na gure muri Avena duhemo. Ya, ubu saracyaye. Yarayamaze, yarayafuye. Yaka. Ya 20 cyahari nguriremo. Brezo. Ahubwo ngiye ndamugura agacupa. Ya Avena. Nese mabuja kona kuzuru na banyafite koko na wunze. All right, wakoze cyane.